ubundi se buriya tumwita umugabo ntabwo bizi ko ntacyo ntakoze ngiwe namugiriye inama nk'umubyeyi mubuza gukundana n'iriya mbesiri itagira n'urwara rwo kwishima abirengaho none amutera inda namuhamagara mujyane ngiwe kuki mbirenganira wowe tujya kubana usibye abantu bamushaka kwirengagiza ibintu bamushaka kugira ngo abantu babumve gusa babone ko muri abantu muri hejuru tujya kubana bafite iki iwanyu ntabwo mwajyaga kuvumba ubivuze neza ko ntacyo nawe iwanyu ntabwo mwajyaga kuvumba radio nza iwanyu ntabwo wankwepesheje ukanga ko nzi iwanyu tukajya kwa so wanyu so twagiye kubera ko aribo bantu bari bifashije kuri aka kanya bameze bate ntibazamutse uratambuka buri wese akavuga ndora umugore wa kanaka buri wese akavuga ndora umugore umeze neza n'ibyo byose ibintu byaratuye kuki utakumva ko umwana wanjye nawe ashobora kubana n'uriya muhungu ibintu bikagenda neza ntakubeshye rero urimo uritiranya ibintu iwacu kuko bivuze neza nta kintu twari dufite ceceka ngo ugere arakaye Maiji ihangane hakorera kamubwiza ukuri ibintu bibabaje kubona umuntu w'umugabo bamahanga akicara sinzi impamvu ibibazo byose ninjye byaje biriho nabuze icyerekezo ubu amafaranga nayo mfite yose yarangiye amatike madamu yari afite nayo yarangiye nisukira kibosi kikubwiye cy'ubuso yanze ngo nta kintu kimwe yamfasha akubwiye ngo ikinyine ahantu nise nyine yambwiye ngo nijye mu kazi ngo nta kintu kimwe yashaka kumfasha si cyumweru cyacu ntabwo kiduhe ntacyo yabyanze ngazaba yabyereza ngiye bitewe n'ibintu mbonye ahangaha ntabwo nongere ngende busubire mu kazi umuntu kwiba amafaranga ufite ibibazo bimeze gutya noneho twebwe tudafite ibibazo kutugenza gute byanyobeye mumfashe n'inshuti mumfashe nta cyerekezo ni mwana reka mbabwize ukuri nawe n'ibibazo byinshi ariko ibyo birandenze pe ibaze nawe mwana ndababaje mureke mbabwire mwana uriya mugore wanjye nateye inda ni ibibazo bikomeye nyina ntabwo ankunda habe na gato no kumbona mu maso ye nta nubwo abashaka no kumbona ubu ngo ndi umukene ndi umutindi nta cyerekezo n'iki na kimwe ubu koko murambizi kuri nderekeza he amafaranga yose nari mfite nayo ngayo yashize amafaranga nari mfite ntariya nyine amwe mwumvaga ndi kubabwira tw'udutike nari mfite bavuga ngo nibadukoreshe none na nyina w'umukobwa ntanyemera habe na gatoya avuga ngo ndi umutindi ubu nta cyerekezo nta n'uwo kugenda hamwe ubu mu ndebe biransanze si nyikoreshe kandi nakwiyamye turi mu basanga nta mikino dufite ubu ngubu mumfashe nk'inshuti mwana ndabinginze pe nta muntu wabona uyaka twe tukazayamwishyura wenda wowe uzareka kuyamwishyura uzakora uzite ku mugore wawe twe tuzamwishyurira twe tuzamwishyura mu ndakumenyesha ko iyo uza kuba ntacyo ufite ntabwo nari kubana nawe impamvu twabanye nuko hari icyo wari ufite we kuki atabirebye none uriya mugabo ntacyo afite ariko umwana wanjye afite icyo afite kuko aramfite njyewe nawe ntacyo afite igihe cyose nzaba mpari nta kintu umugabo azamburana mu gihe cyose azaba ari kumwe n'umukobwa wanjye ahubwo uri kubyumva neza okay noneho genda ujye kumureba ntuvuze ko agufite noneho genda ujye kumureba ntuvuze ko agufite kubundi mu mwanya w'umutima harimo ibuye harimo isarabwayi harimo umucanga harimo ibiki ndikubona ukuntu umeze ndabona ari inyamaswa mbana nayo mu nzu umwana we ntabwo ari n'uwa rubanda n'uwawe uramwohereje gutyo gusa ngo ntagende nk'uwohereza Nyabarongo ubu se yaba ari nk'undi muntu noneho byakugenda bite umwana wawe waramufomojemo byaba byararangiye reka mubwize ukuri nta n'ijambo ryawe nongera gushaka kumva kuri aka kanya ngiye kujya aho ngiye icyo ngiye gukora ntabwo ngikubwiye ariko nawe ntabwo nongera kuvugisha ibyo ugomba gukora urabizi ikindi ikiganza urakizi fatwa abantu ntabwo cyari cyakugeraho ariko mu masaha make cyane gishobora kukugeraho kandi wirinde ko iki kiganza cyakugeraho ndabigusabye tubyumvikanyeho turi kubyumvikana dekura okay ubaye amagambo yose uri kuyavuga kubera devota okay ndakubwiye ngo urahitamo ibyo umutima wawe uri kukubwira cyangwa ngiye ibyo nkubwiye ndahitamo ibyo umutima wanjye umbwira biragoye ubu ngubu nabuze inzira n'imwe mumfashe mu ndwara n'inshuti zanjye pe umva n'ikindi none se
wambwiye ko nyine w'umukobwa mutumvikana sibyo ise wese basi mubanye gute kugira ngo twumve ko isubukwe mubanye muti reka mbabwize ukuri rero njye nk'umuntu w'umugabo ntabwo ari ngombwa ngo ibibazo byose mbikemurirwe n'iki na data bukwe hari ibyo nagiye mubwira ariko ibyo ntabwo nabimubwira mba ngomba kwihagararaho nanjye nkareba ko hari uburyo byazagenda hari ibyo yamfashije n'ubu ngubu ngenda namushima ariko ntabwo ibi ngibi nabimubwira yego ubugabo butisubiraho bubyara ububwa ushobora kwihagararaho ugapfira ifiyeri ugasanga umugore n'umwana babuze sibyo hamagara sobukwe hamagara sobukwe umubwire ko ukeneye amafaranga yo kwita ku mukobwa biga n'umukobwa ababyeyi b'abagabo buriya agusetse cyangwa akunyuzamo ijisho akayaguha bitwaye si nibyo hari abagabo ntihapfa abandi urumva nawe byamubaho rega mushobora kugira situation muvuriramo urumva ubu rega ntabwo muri kubyumva mwebwe kandi kose uzabwira umuntu uri umugabo ni hahandi uriya mugore mama wa Devota atajya nyumva habe na gato ubu siri kumva nabira ngo nu mumfashe nk'inshuti zanjye mwana nyamara njye numvaga ari igitekerezo kizima wakora umereza nimero mwihamagare niba byakunaniye ntabwo ibyo ngibyo nabikora gusa wambwira ngo nabikora ntabwo nabikora ni uko ushakamo igisubizo njyewe nkareba ubundi buryo nabigeza utekereza neza bose uhamagaye utekereza ku buryo guhamagara songa ko akagwa ku mafaranga reka ndebe ko nabigenza ibyo bose by'ikigera byo bisigaye byarabize byitesha umutwe ubu mana yanga gutuzize kwa mugabo ubyara Uzi ko muganga byose babyatuma. Nta kibazo. Nta kibazo. Nshaka kuryama. Ugiye gatoya no byamara aho basego. Kandi mama mumubwiye ko makujije rero akaza kureba sibyo? Yanga. Ari cyo ngushaka kumwe cyangwa kujya? Oya, ntacyo. Mana yanjye uko ko ibintu ninjye wabyiteye ngiye wenda nashatse umugabo w'umukene ariko se na mama wambyaye kuko nawe ntaze kundwaza hano mana basi mbabarira icyo uyu munsi nyirenge mbona umwana wanjye abaye muzima nanjye nkaba muzima Champagne. Ibintu biragenda bite? Umuntu ndiri kumurya. Bisa nkaho ndatabona abantu bamwita bakirikaye no kugumana nawe. Ubibonye se nyine ni kuriye. Nose ko turi kubwira abaganga bamwiteho kandi ngambara nababwiye ahubwo nge ntegereje umugabo we. Ese wamubwiye? Namubwiye. Umugabo arasanzwe abizi? Arabizi namuhamagaye ahubwo yarari mu kazi. Akazi atareke basi iminota 5 cyangwa iminota 10 nubwo byaba ari isaha azihite ku mugore ugiye kwibaruka kuko akazi ni y'abacya akora iki subona abyihorere wa muntu we akora ubwo abonye bwose yakwikorera imifuka yakumuyede nuko hamagara mutabare umuntu ari yariye ejo no kubyara yariye bikagorana ni ibibazo nyine ndetse nakuvugana n'abaganga basi abaganga nababwiye ndi kwinjira bakantonganya n'amafaranga mwabahaye negereje amafaranga ayo twaye dufite hamagara umugabo mubaza hageze n'amafaranga nimba atari kuyazana yayohereza imbere wowe ubyita wari basa yayohereza kandi namubwiye nibyo nanjye byancanze byagucanze byancanze muhamagara umubwiye ati no ohereza amafaranga mbere baba bita ku mugore wawe hanyuma unusha kubuze nyuma ariko basi umwana umugore baba bamuvana makirikana nimba n'ibindi bintu arwaye babikemura basi ibintu bibe bitungana nanjye mbona ukuntu ngenda kirikare uko murabona nta kintu mba nakoze sibyo yewe nukuri Imana iguha umugisha nta kintu utakoze pe watubaye hafi ubundi abandi bamotari bari banze buriya waje duteze moto umurundo wazo abantu bose ntago bari kimwe baduca uza amafaranga yose baducaga
muganga. Ese madamu uri kwigira ibiki? Nagomba ko nise kiri kumbabaza kuko. Kiri kukubabaza ku buryo wasakurije abarwayi bose hano wasaze nta soni. Cisha make se nyine. Nibwo mbese uje kubyara? Ubwa mbere muga. Nagako bivuze gusara ahangaho. Uzi ko ushobora no gusara ukica umwana. Ako nagabanyije ijwi rwose namuze mutagase. Oya ntukigira ibyo ngibyo byose ni ibiki nta soni. Umukobwa nkaye mukuru bagutenda se bimeze bite? Ese muga kuri kumbwira nabi kandi wowe turi gupfa. Hanyuma umugabo ari he? Kubonye bagiye kumuhamagara agiye kuza. Oya gabanya ako gasaku nta soni umuntu mukuru nkawe. Ireba uko igihagararo ufite wumve n'induru wateje hano mu bitaro. Madam. Ceceka cyangwa ngusohore. Dufite abandi barwayi benshi tugomba kwakira. Ceceka. Mugasiya yacu turi bwishuye wagize bazi mwaje mukanywera mu mwana. Ayangi wishyuye aho ngaho uryamye aho bategerereza mwishyuye angahe? Wishyuye angahe madam? Nze kunyakira ngo njye mu cyumba. Ubu ngubu umwana wanjye naramuka apfuye biraba ibibazo. Apfuye none se ukeka ko kuvuza induru gutyo ngo ari byo bivuze ko umwana agiye kuza? Bajyaga muri za mirongo. Ese kutamagaye imodokari za Move ngo zize zidatware mpaka mpamagaye n'uza. Wa motari we rwose jye byihorera. Imodoka se twaje gutega moto ari uko tuyobeye ko imodoka zibaho. Hanyuma se kutamagara umugabo hako ibi ni kimwe kagira imana urege ngo umugore hariya bitagiye bimere nabi. Namuhamagaye. Ntabwo umuganga yagukora utaramwishyura. Cyangwa umbwire ngo he nimero z'umwihamagara. Hoya ahubwo wakamubajije ahantu ageze nimba kiri gutinda hanyuma unekoreza amafaranga basi bakabita ku muntu. Yewe namuhamagaye ntako ntagize. Yewe ni bibazo. Nk'ubu ngubu wabona ngiye guhamagara ntinacemo. Ayamuhamagaje. Abagabo mana nyagase ese kandi rwasanga icyo gisaza kiri aho ngaho cyafashe umwana umukobwa mutoya kuri uyu mwana mutoya ese umupfana icyo uriya mugore mupfanise uriya mugore se Allo mugore papa we ni musaza wanjye yaratayifata allo wiriwe bosi ndi mutari wazanye umugore we kwa muganga agiye kubyara turagira ngo nukuri kwimara mutabara kirika muganga nta kintu yamukora n'amafaranga arabona umugore ari hano ndi kumwe na mushiki we ese ndamugamo gute nyine kujya kwishyura ikimbira iyo ndengeje abandi mbanga ati igihumbi nta kintu nakoze namuzanye nkora iki ndi kumwe na mushiki wawe none bikemure basikemura iby'ingenzi umugore baba bamwitaho kuko ntago n'abaganga byagoranye pe umugore ari inda ni nkuru umwana ari kunyeganyega mubona sawa n'ubundi ngo ukozemo ngo amariramo ntari buko kambe ndaho ngaho ariko utebuke umugore wawe arakuriwe mu nyakubyara mubwire si nawe ukomeza umubwire kuko bino bintu reka nawe n'ibintu bamubona biko bando yewe twabuze amafaranga y'ibitaro twabuze amafaranga kuri pe ntabwo ari ibyo ese ubundi bise byagufashe byari madam bwire amasaha abiri uswari n'ababimaraho iminsi 5 wora aho ngaho wasaze ko rumva se nta n'ikibazo ufite umugabo mwamaye serivisi cyamuganye niwe murwayi w'uyu muntu n'aka gasaka afite baramufasha gute uri kumva indura afite hano oya banza ubwira umurwayi wawe atuze naho ubundi nta kintu namufasha njye ntabwo njya nkorana n'abarwayi bigira gutya nose niwe wa mbere tubyajije hano duhura n'abarwayi benshi noneho igitangaje cyo abaza bari kwitatsa gutya nta nubwo baba bakaganya kubyara ari mu biki
kwijya ese ubundi niwe mugabo we umumotari wamuzanye hanyuma umuryango wiwe uri he mufite icyo mupfana akaba ari kwigira ibi bintu nta n'umuryango we yazanye yaje kare kandi none ikindi umubyeyi yamaze umwanya hano pe kandi yabuze umuntu none wowe uri kunyigisha uko dukora akazi kacu rero uno murwayi wawe ntabwo nzi iyo mwahuriye mubwira tuze bitabaye ibyo nta kintu ndi bumufashe njye ntabwo we muganirize ganiriza umurwayi wawe naho ubundi ibyanjye ubindekere umuganize gute kugeza ryari niyo serivisi utanga ku buryo ubona umuntu ukuriye gucyaje kwa muganga akugana kene serivisi kugira ngo umufashe kuba nkuriye icyo nicyo cya mbere uzi ubwishingizi ari bukoreshe kwanza ntabyo nzi nyine ngenda mujene none se umuntu barifata bakamufasha gutyo nta muryango we ntabwo tuzi ahantu yavuye ntabwo tuzi iki we nta soni ufite abo bantu bari mu byaze muga umuntu ari hano ikibazo afite urakizi oya ntacyo nzi ikibazo afite ikibazo mbona afite wajya ahubwo yasaze yarwaye ibidayimoni umuntu uri kwisaza gutya ubwo se urabona ntamukoraho induru zikavuga oya arababara madamu ibintu ni bibiri funga umunwa wawe ushinyirize ufate ku ntebe cyangwa muri make udusohokere mu bitaro yewe musore muganiriza umurwayi wawe umwigisha uburyo cye agomba gutuzamo ubundi ndaje aya nta gisabwa muganirize ubundi mata nta kuntu twajya ku bindi bitaro ubundi umugabo wanjye ni he ntabwo n'umugabo wawe ntabwo ari hehe ndashaka umugabo wanjye wifata muga karibu pe sha urakoze kunsura numvaga nacanganyikiye numvaga nshaka umuntu tuganira shema takusigaye waka naka nyine usigaye usa ko nawe uri umugore uza kujya kukwica pe none amavuta usigaye wisiga uzayandangire nanjye ndabe ko ibintu byashira okay cyakoze urebeye inyuma ngo nyine ndaka ariko sheri imbere ikibazo kandi haraboze haranuka ufite icyo kibazo mfite ikihe kibazo kumbona usa neza ata kibazo ubyibushye nta n'ibiti ibindi byabyutse ni ibiki ibaze ko noneho wa mukobwa wanjye yagiye kubyara ngo iki aka kanya cyane bari kwa muganga iriya nigeze kuvuka cyane amezi 9 arageze none se kutagiye njya he nawe muranga abantu mukarenza murakabya pe hamwe umwana agenda kubyara nk'umwana nawe ugiye kumbera nk'uriya mugabo uburyo nyine niba umuntu waba umwanga ubyuze umubyeyi ariko anajya kubyara ntumuherekeze we si umwana akenda ko umwana afite reka nkubwize ukuri ngewe kwiyoberanya byarananiye no kwiyakira byarananiye ngewe buriya niyo mureba rwose mba numva sha nyine ari kwa muganga tu ariko nawe wakabije kubarwa basaba kugenda ukarenza kuko nese sha nabyo kurenzaho pe aho ujya mugabo azamenyera ko umwana atari wowe umwana aratwite abyaye n'undi none se uragira ngo bigende bite bigende bite se nk'umuntu mukuru wamwicaje ukamubwiza ukuri ariko akanakumira urasaze wanyweye ibiki ahubwo ndakwiyamye icyo kiganiro gisubizaho gikuye hatagira no mu nkingi buriya haba harimo abantu bafite amatwi bari kumva uramba bari rutankoraho ntibugiraga ariko nyine ubitekereze akwiye kumwicaza ukamubwiza ukuri ukamubwira situwasiyo ukuntu imeze kuko imyaka mumaranye ntabwo yakwirukana umwana amaze kugira imyaka 20 abyaye n'undi
nyine Nta nawe kintu ibaza iyo kibazo. myaka yose ishize ntarigeze mubwiza ukuri ngo mubwire ko umwana atari uwo none se hari ikintu na kimwe urumva icyo byatwara? kintu wowe ubwawe ari wowe bimukureho byishyira none se wowe icyo ibyo bintu kintu wabyakira muzakira kugeza ryari kugeza mirere na mirere kugeza apfuye nanjye ngapfa hamwe bibaza ko kitazamenyekana ubwo ni wowe ubizi kuri njyewe isi ya ndarengana nyagasani nshuti yanjye urabizi ndagukunda Tubireke. ariko utushije gato gusa wahita umenya uwundi we wa nyawe no Ndakuzi, se kukwica nakubona nakwica kangahe? urabizi nakubona kangahe ko mwizi nivugira ushobora kuba unyibagiweho gato nivugiraga ariko njyewe ntinyuke mubwire ngo nyine rwose ngo nafashwe ku ngufu ngo ntabishaka ngo he ubundi imana yantabaye rimwe riziri rya kabiri umunsi yemera ko tubana ntwite ntanamenye ko inda atari iye urumva hanyuma njyewe mbigishoshwe mbikigoryi mwicaza mubwire ngo nyine ngo rwose ese ubundi namubwira ngo iki ngo mbabarira ngo narakubeshye ntabwo wamubwira ati njyewe bafashe ku ngufu ntabwo nari nzi ko ntwite kubera twari dukundana noneho turabana ntaramenya ko ntwite sibyo ewe niba hari ibintu byanamutera iseseme no kubyumva n'ibyo birimo nakomeza amenye ko atari uwe n'ubundi aramukunda ko mbona ari intama nta n'icyo yanakugira intama buriya rero intama wayibwirwa neza ko ari intama uyifashe umurizo yakwereka ukuntu ikugira uranashukana ibintu nawe udashaka kwivugira yakomeza ndakwinginze ukomeze umbikire ibanga kuko umunsi ryagucitse gato no gupfa uzapfa urabizi njyewe nakwemera ngashyiramo n'amafaranga yanjye ko muzi